bibaye na ngombwa uwo Janet yaza hano igisetsa Janet anti wanjye mushiki wa papa wanjye bavukana mu nda amaraso amwe. Ese ni ikiniriye kosa nakoze riremereye rituma njyewe ndi boroke ndi yamborotsa kamboroka imyaka n'imyaniko ni igiki cyatuma njyewe naturomboka mu mutwe ubundi ni gute umupfumu niwe mduza ari umupfumu ubundi njyewe ndi mu makosa ameze gute njyewe wamvuye nkakira katuma njyewe nongera nkabyuka nkagenda nkakandagira nkongera nkicara muri salo nkahamara amasaha n'amasaha ubwo nkaba nsigaye njye imihanda nkinywera akabyeri kanje dore ko njye nazatana n'akabyeri uri kumva uwo muntu wamvuye nkakira rwose kuri ibi ngibi abantu bazi ko Janet ari umurozi wenda ukavuguruza ibyo wari waranditse kugira abantu bamenye ko wenda wibeshe gute umuntu amboroka imyaka n'imyaniko nanicaye by'ubura ngavuga ati uyu ni umwana ndamuruta reka musange mubaze ikibazo afite babona afite n'ihungabana ry'ibintu yagiye ahura nabyo n'ibyo nakuborokore ego namborokore bino bwangire n'ibintu dufitanye ibibazo mu indane noneho bindi tubirangize nabyo tutangirana umwaka mushya byo ni ibiki Slim Jesus ko wavuze ko anti wawe ari we yari yarakuroze nibyo Shaman njyewe rero kubera ko iyo umuntu mufitanye ibibazo ubizi neza ko mutameranye neza ubizi neza ko n'ubundi ewana nta uhuye n'ikibazo gikomeye kiremereye nta no kuvuga ati byibura wenda n'umubyeyi wenda yirengagije ibibazo afitanye n'umwana reka njye inbox cyangwa se mutumeho n'abantu muhereze iyo pole mube hafi man witutangira gutekereza uvuga ati se nta wundi muntu wanyanga urwango rumeze gutya wankorera ibintu bimeze gutya kuko n'ubundi abantu nyine bavugaga ibintu by'amarozi ariko ukumva ntago nabyumvaga neza none ukumva abantu bari kuvuga ati umuntu wakuroga byanya by'uburozi bukagufata n'umuntu kuzi neza uzi n'igisekuru kiwanyu rero nangira gutekereza uwo nguwo ubwo ukuntu byagenze nanze kwirirwa nyine mbitindaho cyane ariko ni kwa kundi ujya mu baganga benshi ugasanga harimo n'abatekamitwe ukabona bagiye hari ahise akubwira ngumva asabona umuntu mufitanye ikibazo byatari asatangira ngumva ngo uyu muntu ngo niwe muntu ngo ukuriho ngo ri kwishyura amafaranga menshi ngafite abantu ngafite batanayo y'abantu ngo arimo arishyura noneho mita rwango nari mufite noneho uragenda rwikubadabu urumva ukuntu byagenze uri kumva abantu ngiye kintu nabwira abantu babivuza mu bavuzi ba gakondo ndabiza ko ari abantu barogwa nabo babyaracanze ugasanga birirwa babarya amafaranga bagira gute mujye mwitonda bari abantu hari igihe usanga aguteranya n'umuntu man uzuko yashatse no kuneranya na mama bro akavuga ngo nawe ngabirimo so icyo gihe ngo usanga wasaze wariye amavugo urimo uravuga ngo anti wawe niwe yakuroze wari uvuye kuri uwo muvuzi nari mvuye kuri uwo muvuzi ari umaze iminsi amvura sha bro ndavuga ati noneho uko bigiye kugera noneho ndi hasi hejuru patana rugi umuhambirwa ndamwisha ubwo nyine biba biraje nyine ndaturagurika rero ngiye mwabantu mwe ikintu nge nababwira nagize Imana mbona umuvuzi wa nyawe aramvura urumva umuvuzi wa nyawe ntago yahita nakwereka n'abantu barimo barakugira nabi kugira ngo banze umere neza niyo turumi banze ishire urumva umuvuzi uriya waje kumuvaho gute uwakubeshaga waje kumuvaho ntago yamvura man niba umuntu yaramvuraga bigasa nkaho bimeze neza mu kanya nkongera nkaremba nahise mureka se ubu nare gukomeza nkatagaguza amafaranga noneho waje wakuvuye ugakira we waje kumumenya gute waje kumujyaho gute ukuntu naje kumujyaho namurangiwe n'umushuti wanjye nawe yavuye arambwira ati rero uyu muntu avuye Tanzania uyu muntu aragukoraho ryake ndabizi neza ko biraza gukunda nta kintu cyamunanira ubwo ngubwo ava Tanzania aza kumvura aza mu Rwanda oya aza gutabara ubugingo bwanjye boro umuvuzi wakuvuye yavuye Tanzania kuza kukuvura uwakuvuye ugakira yavuye Tanzania kuza kukuvura yego yari umunyarwanda se yari umunyarwanda ariko ba Tanzania nyine mutapinga screen musharinga live yari umunyarwanda ariko avuye Tanzania yego
akubwira ko noneho ayo maguru wari urwaye iki, byari bigenze gute, bakuroze gute, baguhoye iki? Sadumba n'ubuhamya burebure pe, mbabarira n'ukuri, mbabarira. Ega dufite umwanya Jackie, nta hantu tugiye. Saa 8 wana. Saa 8 se umugabo wawe si njyewe? Mani urije. Kuntu nyine byagenze, yaraje nyine yabanje aransuzuma kuri online, abona ukuntu ibintu bimeze, arangije ahita yambuka nyine arazanzanira umuti, yankurikiranaga buri munsi. Nyine aramfasha online bigenda yanamvuye mu byumweru 2 mba ndakize kugira ngo mve ko noneho byari ibindi. Ko umuntu agusuzuma gute online? Ansuzuma gute online? Twavuganye video call, areba uburwayi bwanjye. Aha, arambuka ahita amenya nyine imiti agomba kuzana, ibikoresho agomba kuzana kugira ngo amvure. Yakubwiye ko urwaye iki, kubaye iki, ko baguhoye iki? Mana Dumba yambwiye yuko nyine ari abantu nyine bangiriye amashyari, urumva, kandi atari n'umuntu umwe, ngari timu y'abantu. Ariko yanga guhita ambwira abo bantu abaribo, gusa arambwira ati abo bantu nushaka kubamenya uzanzukire neza, ubanzukire n'ihungabana, uzaburi tayari mu mutwe, kubera yuko ushobora kubamenya utari witeze yuko uwo muntu yaguhemukira, ugasanga usubira n'ibindi bibazo. Okay, none se aha, ubwo rero dusubiye kubera iki wowe waje guhitamo uravuga ati Janet Gisita? Naje guhitamo se ngewe niba nari nifitiye uburibwe bwanjye, umuntu arimo aramvura, arimo aramvura, nkabona arimo aranyizeza ibitangaza ko nigomba gukira, kandi koko nkumva umunota umwe meze neza, mu kanya nkongera nkaremba. Ubwo ngubwo se nari gukora ikidu? Nari kuvuga ati niba yarambwiye ko yunga ari undiho, ako n'ubundi dufitanye ibibazo, nyine ubwo ngubwo nyine ni uri kubikora, nta wundi razima niwe, urumva. Nkavuga ati ubwo ari kongeramo, ananyumvisha buryo ki ngari kongeramo n'ibindi bintu. Gusa ubwo ngubwo mu by'ukuri warenzaho iki Dumba? Ari wowe warenzaho iki? None se ubu ngubu uracyabitekereza? Ibiki? Uracyatekereza ko anti wawe ari wowe wakurogaga? Ngewe wamvuye nkakira katuma ngewe nongera nkabyuka nkagenda nkakandagira, nkongera nkicara muri salo nkahamara amasaha n'amasaha. Ubwo nkaba nsigaye njye imihanda nkinywera akabyeri kanjye, dore ko njye nazatana n'akabyeri, uri kumva? Uwo muntu wamvuye nkakira rwose, uri kumva, akabambwira ati abantu bakugira nabi barahari, n'abantu utanatekereza mu mutwe wawe. Ubwo rero mu gihe nari gutekereza umuntu n'umwe nyine, nta muntu uri gutekereza, ubwo nyine barahari, ntakekaga. Ubwo nibo nzamenya cyangwa nzanabihorera. Cyambere n'ubugingo, cyambere n'ubuzima. Mbese Jackie, wasanze uwo muntu yarakubeshyaga, uba wumva uzongera ukandika ati wenda Janet naramubeshyeye, nyine ukivuguruza wenda kuko wasanze barakubeshye, abantu bazi ko Janet ari umurozi, ubwo uzabihandaringa ute nyine kugira umukure icyo gisebo muri sosiyete? Rero ukuntu bimeze nta by'igisebo muri sosiyete, ikintu gihari ni iki ngiki. Iyo umuntu mufitanye ibibazo ari bene wanyu, mufitanye ibintu birebire binini cyane mupfa, noneho ubwo ngubwo iyo bigeze mu bantu, noneho mu kibazo nk'icyo nari mfite, DJ rikoresha ubwenge, ikibazo nk'icyo nari mfite nkahita murana kabutindi y'umutubuza akanuburira akamvagirwaho, agahita avuga ati uyu muntu kwera ko abibonye yuko dufitanye ikibazo, hari ukuntu rega banajomera sinzi ukuntu babigenza, bano bavuzi bakarebera mu kantu bagasanga umuntu mufitanye ikibazo cyane, agahita kugonganisha nawo umutwe. Oya, baba babizi n'undi aranagustokinga akajya ku mihanda akamenya amakuru yawe, ibyo ntiyabiyoberwa ko ari umuntu ufitanye ikibazo, aragura umusitari. Yego, noneho ubwo ngubwo birangije, nuko uko nyine byagenze binjyamo, bitewe n'uburyo ki n'ubundi harimo ka kantu ko dusanzwe dufitanye ibibazo, tugirana amakimbirane, dukirana. Ariko wamenye ko atari we nyine ari ukukubeshya? Namenye ko atari we nyine ubwo ngubwo. Nyine ndi kuvuga ko wari warabyanditse n'iki, ubu ntabwo ushobora gukora indi titire nyine ukandika uvuga ko wamwibeshyeho kugira ikintu kiri bube kuri ibi ngibi. Abantu bazi ko Janet ari umurozi, wenda ukavuguruza ibyo wari waranditse kugira abantu bamenye ko wenda wibeshye. Ikintu gihari Dumba kuko abimbajijeho,
wenda uko birarangira bifite ukuntu biri burangire bifite umurongo biri bugendereho wenda biri bunarangire sinzi ariko mu by'ukuri narabeshywe nyine bimfatanya n'umujinya n'agatroma kanjye bandaturaguritse. Muri uwo murongo wo kubeshwa Nadia ngo wasanga ari byo gukomeza wa kane. Nadia ntabwo nzi umuntu uri kundoga pe sindamumenya. Mu murongo wo kubeshwa nibyo waje kuvuga ubeshwa. Ni narabeshywe. Ngiye kukubaza ikibazo cya digeri mu bundi buryo. Mu murongo wo kubeshwa nibyo waje kuvuga barangiye kukubesha. Uremera ko hari ibyo wangije? Byo nangije nsobanurira ni ukuvuga ko barakubesha. Ibyo bakubeshe bigutera umujinya. Bimfatanya na trauma nifitiye natrombotse. Bigufatanya na trauma wifitiye ngo ndemere. Uza ubaho ibyo uvuga. Uremera ko hari ikintu wangije baranje kukubesha ukaza ukanavuga? Icyo kintu kirahari. Icyo wangije? Ni ibiki wowe wumva ushobora kuba warangije? Rega amajeri no gukura dumba mu by'ukuri rero ikintu kiba gihari niba naza muri public ikurira nyine nkavuga ati uyu niwe wanyangije abanyarwanda bankurikirana bankunda umunsi ku wundi bagerageza no kunyereza amafaranga ngo nivuze bahangayitse ku bwanjye cyane cyane igitsina gore mba mbibona nkabona barahangayitse ku bwanjye aba diaspora bagakomanya abanyarwanda bagakomanya kugira ngo barebe ko navurwa nkakira nkanabaho mu by'ukuri pe ikintu nangije izina rye. Nangije izina rye nangiza n'icyubahiro cy'umuryango dukomokamo duturukamo. None se izina rya Janet Gisetsa DJ Rimba baraburetse gato mvuga ukuntu mbyumva nibyo kuba naraje nkajya kuri live kuriya nari nifitiye uburibwe bwanjye mazemo iminsi nifitiye na trauma yanjye noneho bikubitana n'ibibazo twari dusanzwe dufitanye na Janet Gisetsa niba ari uri kunkura bino bintu mbanje muri niya sura mu by'ukuri rero nasanze ndi kubeshywa ikintu kiri bukorwe ntugusaba ko nkuko n'abahanuzi habaho abahanuzi b'ibinyoma baza bavuga ati ngo Imana irababwiye kandi itababwiye nabyo bashyire muri logique bumve. Umuntu ashaka kubwira ati uri guhemukirwa na bene wanyu kandi ubizi neza ko mwari musanzwe mufitanye ikibazo, ese wowe wari kwitwara gute? Ntihagire umuntu ucira urubanza dore ko muzi guca imanza wagira ngo muri Imana. Ari wowe wari kwitwara gute muri iyo situation? Ariko nyuma yaho usanze ko wabeshywe wakitwara gute? Ibyo nabyo babyumve babitega amatwi. So uvuze ko wangije mu kibazo mubaje uvuze ko wangije izina rya Janet Gisetsa n'iki kindi uvuze? Nangiza n'icyubahiro cy'umuryango wacu dukomokamo kwa papa. Ubu rero niba ubizi ko byangije niba ubizi ko yego byaratokowe ejo ko bitarangije ntabwo twavuga ngo ngo byacitse na wapfuye urumva ariko uremera ko hari ikibi wakoze. Ni iki ugiye gukora? Ni iki wakora kugira ngo nibura ibintu ube nk'ukomakoma? Nzamenye ngo bino bintu ubundi bimeze bite. Nanjye nihagira umuntu nturuka iruhande ashaka kunteranya nawe cyangwa ashaka gushaka ubundi buryo bigenza kugira ngo havuke ikibazo hagati yanjye nawe, banze nekereze kabiri, banze menye ati uyu muntu nubwo harimo akantu k'agatotsi ariko reka banze nekereze kabiri. Banze nekereze kabiri buriya ntabwo ari kugendera kuko abona yuko hari ikibazo twari dufitanye. Ibintu nk'ibyo nyine nkabanza ngatekereza tu nta mpamvu nyine yuko ibi bintu byakomeza nyine intambara zakomeza. Ngiye ndumva byarangira ibintu bya social media n'umuryango n'ibintu by'imiryango byarangira nta mpamvu n'ubundi umuntu aba ari kwimena inda
nta mpamvu. wowe ni iki uza gukora nk'umwana kugira ngo birangire? Njye ndagikorera hano, ntabwo ndenga hano, ndagikorera hano kubera ko ndi kumwe nawe Dumba niwe wanzanye no mihanda, niwe watumye abantu bamenya, nanjye shyiraho kanjye ndakunda turagurika birakunda, dore ko iyo ugize amahirwe uri imfubyi ukavukana ubwenge bwinshi urabukoresha, narabukoresheje rero birakunda. Rero mu by'ukuri kubera ko ndi kuri no platform yawe niho buri bukemukira ibintu byose. Bibaye na ngombwa uwo Janet yaza hano kugira ngo wumve ko ibintu byakaze. Isubiramo iryo zina ukuntu risubiramo rivuge. Bibaye na ngombwa uwo Janet yaza hano, Igisetsa Janet anti wanjye, mushiki wa papa wanjye, bavukana mu nda amaraso amwe, yaza hano. Urabizi ko udashobora gukoresha ijambo uwo urimo uravuga kuri anti wawe bijyanye n'umuryango uvamo. Akoze akantu k'uburara kabura. Akantu k'ububandi ntago kabura mwana. Baze risubiremo. Ndi kuvuga ngo bibaye ngombwa Janet Igisetsa yaza hano, akaza hano kuri platform, ikaba ngombwa tukanavugana, man, ibibazo tukabirangiza, hagira n'ikintu cyongera kuba bikarangirira inbox mu gikari bitongeye kuza muri rubanda. Ibintu by'imiryango bikaba ari iby'imiryango, ibi bya private by'imihanda bikaba ari iby'imihanda, dore ko n'imihanda atayibaho. Ndashaka ko wongera usubiramo izina Janet wishizeho icyubahiro. Cyubahiro mwana, ndabigenza gute? Ndabishobora. Ikintu gihari ndi kuvuga ngo Janet Igisetsa mushiki wa wanjye. Anti wanjye. Risubiremo uri haye icyubahiro. Shadumba ntago icyubahiro kirenze ki rwose nawe ruko. Nuvuze ko shako bitarenga hano. Noneho nukuvuga ko urimo uravuga kuri anti wawe. Yego. Urashaka ko wongera kwiyunga, ko mwongera kumerana neza. Izina rye rishireho icyubahiro. Ndagenza gute? Ukuntu ngewe mbyumva mu mutima wanjye bitewe n'amakosa nakoze, ngewe ndumva Igisetsa Janet mushiki wa papa wanjye, ni nawe anti wanjye Dumba, ntago ndi ubishobora kuhava. Ni live twanayirangiza ariko ntago tuza kuhava utarishyizeho icyubahiro. Uzi impamvu? Reka nkubwire impamvu Jackie. Kandi maze kubikubwira wanze kubimenya. Jackie, maze kukubwira relationship yanjye na Janet, maze kubivuga inshuro nyinshi, nzi Janet uwariwe, nabanye nawe, yarangaburiye, narayiwe, ntacyo atankoreye, nanyweye inzoga ze, inzi icyubahiro akeneye byonyine kuri njyewe no muri society atuyemo. Nongeraho ko nanone nongeye kubikubwira ati impamvu ibi bintu Janet nabyo yanze kubyemera, impamvu nakomeje kugufasha nyuma yo gutwika, koze ngiye nshobora gutwikira umuntu rimwe narangiza ngakore kukirwariza, ariko impamvu nagukurikiranye nkazajya nkutwikira ibintu byawe nkakomeza mbikurikirana nuko mu nyuma waje kumbwira ko Janet Igisetsa yari anti wawe. Ibyo bintu urabyibuka? N'ubundi wagombaga kubimenya. Ni ukuvuga ko no kubyo nagukoreye yari arimo, influence ye yari irimo. Ntabwo nshobora kwemera ko uza hano umwana nzi ko uri umwana afite abana bangana nawe ukamuvuga mu izina kandi ushaka kwiyunga. Kandi ari ngarika mbikosora. Ibyo njyewe mu mutima wanjye nyine bitewe n'amakosa nakoze, ngendeye mu kubeshywa n'uburibwe nari ndiho, mu mutima wanjye anti wanjye ndumva yaza kuri no live bibaye ngombwa ko yayizaho
tukaganira nk'umwana n'umubyeyi bino bikarangira, twazajya tugirana n'ibibazo mu gikari bikaba ariho birangirira aho kugira ngo bijye hano public. Kuko ntago noroshye ndaturagurika mbabaye, hari igihe guturagurika rero byaza bikangombwa ko musanga mu gikara kugira ngo njyewe nzahangaha imihanda kwihangana byanze. So mu magambo asize amavuta koze Janet ndabizi ko wamugana ariko kazi wumva mu magambo asize amavuta wicishije bugufi, ndashaka ufata iminota 2 usabe Janet imbabazi. Iminota 2 ni myinshi mwana. Fata umunota umwe n'igiki. Umunota umwe wonyine. N'abantu bandi ushobora kuba warababaje, n'abandi bantu ushobora kuba warababaje kubera Janet, uvuga Janet. Okay. Njyewe ndasaba imbabazi abantu bose muri rusange, abanyarwanda, abadiaspora n'abanyarwanda muri rusange barimo indani mu gihugu, yaba ababyeyi, yaba abana batoya, yaba nyine n'urubyiruko rugenzi rwanjye, nyine abantu muri rusange bumve ko nyine bababaye kubyo nanditse cyangwa kubyo nakoze byose bitewe n'uburakari na trauma yanjye, nkaza mubagurika nkakora ibintu bidakwiye. Bambabarire kandi nawe musabye imbabazi anti, rwose bino bintu birangire, nitukongere gukimbikimbirana ku karubanda twiteza rubanda gutya, birangire pe, musabye imbabazi kabisa, ibi bintu birangire. Birangira amahoro atahe, niyo twakongerana kugirana ibibazo bijye birangira mu gikari pe, nawe kwiteza rubanda, nta bintu byo kuza kwihereza rubanda abanyarwanda ngo bamenye ngo ibyacu nk'ibiki, oya nta mpamvu. Imana uyu ni umwaka mushyashya, ntagire umuntu ngewe unsubiza inyuma, mugende gake. Izi ni ingamba nshyashya, izi ni ingamba nshya. So Jackie rero kamubwira ikintu kimwe, urumva turi abatwitsi, uranzi nanjye ndi mu bantu batwika, ariko hari ikintu udashobora gushira kuri ino mihanda. Famiye yawe ntayo uzana kuri ino mihanda. Nyine ibyo byabaye amakosa ariko ntabwo bigomba gukomeza. Ushobora kuba ukiri mutoya witwaza ko ukiri umwana, ariko iyo ibintu utabikumwiye bukiri kare, ukiri na muto gutya, ni hahandi uzakwiza imyaka 40 abantu bakikubona uri kuri izi mbuga urimo uravuga anti wawe. Oya ntago bizongera mwana, ngiye nafashe umwanzuro n'ingamba, nta mpamvu yo gukomeza gutikurana mu bintu by'amafuti. Urumva? So rero ndabizi ko sinze ubari ku kazi, ariko turaza kuvugana, hopefully ndaza kuguhamagara nawe muhamagare tuganire turi batatu. Ni mubyemera mwembi. Njyewe nta kibazo, ahubwo ikintu gihari ngiye kinatuma ngiye nsera mu mutwe. Niba umuntu ari umubyeyi w'umuntu, banza unyumve ntuvuge ngo mvuze nabi. Niba umuntu ari umubyeyi w'umuntu akaba avukana na papa, sibyo? Mu muco nyarwanda bavuga ngo iyo hari umukobwa uvukana na so, ngaba ari shangazi wawe, ngaba ari nka mama wawe. Iyo papa wawe yapfuye, uwo nguwo shangazi wawe cyangwa anti wawe wita anti aba ari nka mama wawe. N'abana byaye muvukana, muva indimwe. Ese ni irihe kosa nakoze riremereye rituma njyewe ndi boroke, ndi yamborotse akamboroka imyaka n'imyaniko? Ni igiki cyatuma njyewe naturomboka mu mutwe? Ubundi ni gute umupfumu nduza ari umupfumu, bano bavuzi bagakondo, ni gute umuvuzi wagakondo ataza nga ncuke nga mforomate mu mutwe, azane ashake kungonganisha nawe, mbure kuza gusara n'ubundi mbona ndi boroke, n'ubundi ntabona ahantu mwandikira ngo mubaze ati uri kunziza iki? Ese ibintu koko wabikora? Ubundi njye ndi mu makosa ameze gute? Mumbwiza ukuri banyarwanda, namwe mwandika hano muri comment. Nanjye ninjinga indengera, ni gute umuntu amboroka imyaka n'imyaniko, nanicare by'uranga avuga ati uyu ni umwana ndamuruta,
reka musange mubaze ikibazo afite, wabona afite n'ihungabana ry'ibintu yagiye ahura nabyo, ibibazo byacu hagati yanjye nawe tubirangize, aho kugira ngo dukomeze dukuze ibintu by'urwango hagati yanjye nawe. Byibura na papa umubyara witahiye abone yuko dufitanye umubano mwiza, yasize abantu bagomba kubana neza. Ese mu by'ukuri Dumba urumva byari kugenda gute? Ikintu nkuyemo ni kimwe, nuko warakariye n'abantu dore bari kubyandika muri comment. Ikintu nkuyemo nuko warakariye anti wawe kubera yakuburotse. Yaramborotse we, ntabwo ari urwango, ntamborokore bino bintu birangire. Nta bintu by'urwango genda gake urashaka ko ikikubabaza nuko bakuburotse. Hakuze kuboroka umuntu mufitanye isano rimeze gutyo. Aha noneho ndumva ahubwo umukunda cyane udashaka ko uri bloke. Ntazaramborokera iki? Nese n'abantu bakuburotse Jackie, buri bantu bose abo ni rubanda, nta kibazo nibagenda haza n'abandi. Uzi umuntu mufitanye isano rimeze gutyo wowe, anti wawe munda gutya, munda ukubyara babyihorere. Nako nagahinda niyo nitoroma mu zindi. Ndumva anti wawe ari kuramukunda cyane. Ndamukunda, ese njye ndamwanga. Anti wawe ikosa afite ni bloke. Azamborokeye iki? Ubundi abaho yuko umwana nakosa agira, byo najya bibimenya. Nta mwana ukura oya umva umva nkubwire, nta mwana ukura ngo yuzure ingobyi. Umwana ahora ari umwana imbere y'umubyeyi. Rero ayo mpamvu nanjye iyo nakoze amakosa ngomba guca bugufi bikarangira. Ariyo mpamvu rero nanjye amborokore bino bintu birangire. Nakomeza kumboroka ndakomeza mwatse w'umuriro nanjye. Nase imbabazi wasabye urumva uzisabye mu gihe wumva ko ushaka kumufata ku mufuka. Rero namborokore bino bintu birangire twiyunge. Nibyo nakuborokore. Ego namborokore bino bintu birangire. N'ibintu dufitanye ibibazo mu indane noneho bindi tubirangize nabyo, tutangirana umwaka mushya. Byo ni ibiki? Ibintu bimaze imyaka n'imyaniko bitangiye no kurambirana si Kigali we. Nakuborokore. Unamborokere. Dumba ndabiza Dumba afite ubwenge nubwo ari buke ariko ari buze kubikura. Ibi bintu arabikurikirana ararara kuborokoye. Arega Dumba ni ntabwo banditse muri comment ngo urazimusabuye imbabazi. Ntabwo arazimusaba. Aha ni bambabarira ni bineranye na uranata mu borokora arabamweretse ko hari ikindi kibyishe. Natamborokora arabanyetse ko hari ikindi kintu kibyishe inyuma. Noneho nanjye nze musabure mbwati rero umuntu arananiye. Andi ndazimusabuye. Uretse ko turi ku mbuga. Uzi ko ibintu ujya uvuga byinshi bashobora kubikuramo ibyaha. Ushobora gutanga nka ribi gufashe, ushobora gutanga iyo ngingo ukavuga ati namborokore cyangwa ndasubirayo mwatse w'umugabo. Ariko kuba yaravuze ko uretse gato ya digeri ribije tubwo nta mu Rwanda. Ndimo ndaguha urugero ibyo ngibyo bibizanamo Dumba oya nta mpamvu. Mu Rwanda ntabwo bemera abarozi, ko yaravuze ko yaramuroze. U Rwanda ubwo rutemera abarozi, uburozi si icyaha. Ntabwo u Rwanda rwemera abarozi, nta kosa Jackie yakoze. Oya digeri, amakosa aba ari uko ushobora kuza ukavuga ko umuntu ari umurozi kandi mu Rwanda batabyemera. Urumva rero bishobora kwanduza isura yawe mu Rwanda no? Ubwo u Rwanda rutemera u Rwanda probably batemera uburozi, ariko bivuze ko umuntu ari umurozi bishobora kukwanduriza isura. Bishobora kukwanduriza isura ko u Rwanda ubwo rutemera abarozi, rutemera ko thank you so much. Rero ikintu cyose gishobora kwanduza isura y'umunyarwanda cyose gishobora kuvamo icyaha. Dumba bino birangire mwana.
oya ndashaka kugira ngo buriya Dumba hari ikintu utazi, buriya Jack aricara akavuga si umuntu yamboroke, uruzi kugira umuntu mugira icyo mupfana mama wawe muto akuboroke utazi ikosa wakoze, nawe tekereza shayeri y'igora atari mvugiye ihangana njye nafata ihuse nkajya iburute nkajya kumubaza turebana live Jackie nkajya Canada kabisa byanze uri indege nze kubimwibariza buri namugezeho karame. Muri icyo gihe iyo atarakuburokora wowe ugahita ugenda ngo kumwatsaho umuriro, bimenyesha ko ubuyobozi bushobora gukomeza bugukurikirana. Kandi ibi bintu cyane cyane nkanjye ushobora kubamo hagati, ibyo nashaka ni uko ibintu cyane cyane wowe ndimo gukumira ko umuntu nkunda nkawe kumva ejo ko bagufunze, noneho nanone nkongera gukumira ko umuntu nkunda nka Janet Gisetsa yaba yanduye izina umuntu twabanye, umuntu ufitiye akamaro, kumwanduriza izina nabyo ntibyashimira. Ndumva byarangiye. Oya icyo nashaka ni ukuvuga ko ugomba kumutegeka kugira ngo akuburokore. Ntabwo ari ukumutegeka, ndamusaba rega n'umwana saba neza nabyo bisaba. Umwana yasabye ubusabe umwana yasabye ubusabe ariko umubyeyi we bagomba abameze nk'uri gutegeka. Umwana ntabwo ategeka umubyeyi. Iyo umwana akeneye ikintu sisa forusa arapushinga. Ntabwo bibaho. Umwana ntabwo ategeka umubyeyi, nta hantu biba. Kandi Jackie nawe uzabyara. Ikintu gihari niyo umva ashaka kumborokora mborokore nta bindi. Icyo nakoze nabikoze, message yatambutse, ubwo natamborokora ari ikintu ari bari kwerekana naribi. Si byose. Ese ni gute oya Dumba umva nkubwire. Urabizi yuko ndi umufunga mutwe, urabizi neza yuko ngemba nibabariye maze nangije izina ry'umuntu. Nangije izina ry'umubyeyi wanjye, ntago nakomeza nanone ntago nabura kubabara yuko ndi boroke, kubera yuko nakagombye kuba naciye no muri DM nkinjira nkavugana nawe bikarangira. Ariko umuntu ukunda ushaka kugarura mu buzima bwawe nk'uko urimo uratubwira, ntabwo umushyiraho igitugu. Nta gitugu namushyizeho pe, ntacyo namushyizeho, ndarengana. Iyo uvuze ngo natamburokora nzamwatsaho umuriro, ubu niwe ushaka, ubu byarangiye ibyo ngibyo, nase ako kari agaciyemo. Bivuge neza rero, biragashobora kuba arimo arumva. Ako kari agaciyemo. Ikintu gihari nyine njyewe message natanze yatambutse, nuko bino bintu bigomba kurangira, nta mpamvu yo gukomeza gukimbirana. Kandi nawe reka nkubwire ukuntu wabivuga. Urumva wabivuga nk'uko nguko ati anti wanjye ndagusaba imbabazi umbabarire, ariko ikintu cyanteye umujinya cyangwa kituma nsara nuko umuntu nkawe nkunda wamburotse. Erega uri umwana, niyo waba uri intare, niyo erega n'abami bagira ba nyina. N'abami bagira ba nyina bagomba kubaha. Ntabwo ushobora kuza hano abantu baba bashaka, ndabona abantu barimo baravuga ngo uri mukuri ku mbuga, ariko ntabwo uri mukuri mu muryango. Hano ku mbuga abantu bashobora kubivuga, bavuga iki, abantu bafite ibibazo byabo bishobora kuba bimeze neza, ariko iyo urangije kugira mu muryango, imiryango bakayifunga, ukongera ukikirana na nyogosenge, ukikirana na nyogokuru, ukikirana na anko wawe, ukikirana n'abakazini bawe, nta muntu n'umwe azaza avuge muri abo ngabo bose ibyo wavuze ku mbuga na Dumba ngo byari byo. Niyo mpamvu rero ugomba gutekereza umuryango wawe cyane than aba bantu. Niyo mpamvu rero nicaye nkavuga ati nta mpamvu, reka bino bintu bigomba birangire umuryango wacu. Noneho akantu ka bloke gasabe neza. Dore kari nayo muntu dufitanye ibibazo wenyine, nayo muntu twari dufitanye ibibazo. Akantu ka bloke gasabe neza.
Ngiye ndumva niyumva sheri wanje Jakino ere sheri wanje ngomba kubwira nukuri niyumva nta kibazo Imana ibishyigikire bino bintu pe igende mukomange umutima wiwe mubwira ati rwose borokora umwana mujye muganira nukuri ibintu Imana ibikore ibishyigikire kuko ntago biba byoroshye rega mwana. So umusabye imbabazi block yarakubabaje block yatumaga nyine ikugira like niyo ni bese rega imaze igihe kinini abantu batagira ngo nugwera mu mbuga abagenda gake ndiko nari abantu bari guhubagurika hangaha ngo nibyo ngo wavuze ngo nawe yari yaratinze mugende gake ibintu by'imiryango ni mukabyivangemo no muramuzi ahantu babyarahereye. Ngo block uvuze gute? Imaze igihe kinini cyane. Oya nibyo by'igihe maze ntasibye nimo ndavuga. Ntago nanjye nje kwitangaza hano ni narindi gusobanurira abantu hano muri comment bari kwandika bavuga ngo ibyo navuze ngo mwita umurozi ko nawe yari yaratinze bagira ngo yamborotse vuba ari yo mpamvu hoya hari ibintu binini umuntu aba afite bindi. So kadufate ko block yakubabaje yarambabaje mwana uramusaba musabe akubrokore uziko nene kwa ndifite nka musaza wanjye nawe akamburuka uziko byambabaza nanswe umubyeyi noneho umusaba kubrokore Jackie njye ntabwo nza kwemera ibintu bitari mu mucyo nguteze kandi uranzi Jackie urarenze ko naca ku ruhande nunzi musabe ntabwo ushobora kumva ko umubyeyi wawe wamutegeka kugira ngo akore ikintu bisabe. Njyewe anti wanjye ikintu ndi kumusaba bino bintu birangire by'imijinya hagati yanjye nawe birangire bibaye byiza yamborokora twongera tukavugana tukajya tuvugana akajya nangira n'inama rigamajije gukora ubuso nk'ubu ngubu ejo bundi umugabo nshatse nazo nzakomeza mba umukobwa umugabo nshatse ko mu muco nyarwanda bavuga ngo nyogosenge ngo niba ugomba kuba kuri hafi akakugira inama nzagirwa inama nande. Ubwo rero bino bintu birangire n'ukuri haze mu ndi mubano hagati yanjye nawe byaba ari byiza kurushaho njye niko kundi kubyumva pe. Ubyibutse umuntu uvuga ngo ubyibutse kare koko ntabwo wari iyo biza kurenga hano yari kubutinze Jackie rero sinshaka kongera ko ari ikindi kintu nshaka kuvuga sinshaka kurenga hano cause turenze hano dushobora kubyica hari ikindi kintu nshaka kuvuga oya nta kibazo shiri wanjye ibyo ngibyo ni ibingibi kabisa noneho wenda ndashaka kumvira live nagiye bye Domba ugira ngo ibibazo sinubirangije mu bwenge ibibazo mba birangije mu bwenge se ibura nubahuza inbox ariko abantu usanga nta kintu bapfa cyadanje man ahubwo ari ukubura umuntu uzagati w'umunyabwenge. Jackie ni sheri wanjye ubone Jackie icyo byaratinze kubera Jackie nayo naramwemereye ko nzabirangiza ngeze i Kigali ko nzamuhe ituru nk'ebyiri abuze ko byibutse ko ariwo Jackie wamuzanye umwita sheri wawe we na Queen babipfa Jackie ni igiti dubanza ndi gupimira nk'ibiro 40 ariko ubu kubera ko ndi kurya nyine banza nageje nko mu turo 50 wenda simbizi reka aha nkaba rero narumvishe waravuze gusa ngo yaje kumaki wowe nyuti inde usike araza kugwa gift nisike ntabwo namenye ibyaye byo nabonaga afite agaprofile k'umukobwa araza kugwa gift aya namukobwa nashiraho hano Sike hi. Hey Jackie, how are you? Fine. Are you good? Yeah, umeze neza? Yeah, nanjye meze neza. Okay, Domba, what's up, man? What's good?
It's a fresh. Jackie, we none ukirwara ugikira nkaba narigeze kugusanga kuri live uri kwa Godfather wavuyeho urimo urashinja anti wawe tuziranyeho njyewe nawe tuzi njyewe nzi nawe uzi tubana umushinja ko ari we yari yarakuroze. Nibyo koko yari yarakuroze? nari nagakize se ahubwo ntabwo nari nagakize. Wari ukirwaye icyo gihe? Byarazaga kubera kujya mu baganga benshi byarazaga bigasa nkaho ngo nakize nkongera nkafatwa bushyashya. Ubu ngubu ari kurakize? Ubu warakize? Ubu ngubu ndi ego ko mana ndi mutaragana. Ikintu nsigaje ni ukumera neza ubundi nkigarukira mu kazi nyine ngashaka amafaranga nkabaho bro. Ibintu byarakaze. Ubu amaguru uragenda n'iki byose? Ndagenda kabisa ndashima Imana pe ko ntabwo byari byoroshye. Okay, tutaragenda mu bintu bya anti wawe ko nicyo kibazo nari nkubajije. Nongeye kukubonana na wa mugabo wawe watereye impeta muri toilette. Inose ko yambaye hafi mu burwayi bwanjye nta kibazo dufitanye. Yo. Ubu muracyari kumwe? Ya, ariko nyine like turi inshuti nyine tu. Ntabwo ari umugabo wawe, ntabwo mukiryana. Ntabwo mugisambana. Ndumva izo boro mani. Jacqueline, ariko no uwo nguwo mubaye munasambana nabidanye ntimwakoze ubukwera? Nyine ngaho yaciye nta rwango nta byadanje. yamutereye ivi ntabwo ari ubu. Yamutereye ivi sibyo ra? Yes. Ibiboro nk'ibyo ngibyo. Aho yaciye nta rwango du. Yaciye nta rwango. Nese ko wari waravuze ko wari waravuze ibintu bya 2024 bugaruye rwose wapi. Ahantu bacuruza imiti yongera akanyabugabo Jackie ntahazi. Wa mugani ushobora kuba n'umugabo yarigiye risubira buto. Adumba mani ntiwongere. Haze mu bundi umugabo wawe si njyewe sheri. None se ubundi buri mu biki buri kumbaza iki? Sorry. Okay. Ngaho dusubire ku kibazo nari nakubajije.